Kuva, Exode, Exodus. Kuvayo. Kuvayo. Kuva mu byaha. Rwose muri Egiputa. Bivuze ko tugiye gusoma hehe? Ni ukuva. Ibice bingahe? Eh? Murabitubwira. Urumva ari ibice bingahe wowe? Okay, ariko nibyo muri harimo gufasha, ariko turasoma ibice 14. Aho ibice 14, murongo wa kangahe? Wa 10. Yesu ashimwe cyane. Amen. Murambure ibiganza twongere turamukanye. Amen. Abantu kuva bafunga insengero ubu ngubu aribwo bateranye, insengero zabo zitujuje ibisabwa zafungwa, bakaba aribwo bateranye. Bazamure ikiganza turebe bataherukaga mbese abateranye. Muzamure cyane, muzamure rwose. Yo, ubwo rero isahane muyegereze cyane. Ava. Sibyo? Kandi bon appétit. Merci beaucoup. Muryoherwe. Amen. Muryoherwe. Reka dusome ijambo ry'Imana, igitabo cyo Kuva ibice 14, umurongo wa 10 na kangahe? Na kangahe? Murebe agakiza Uwiteka aribazanira uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka aribarwanirire namwe mwicecekere. Amen. Amen. Reka dusome nanone hirya, dukomeje hirya, 33, murongo umwe gusa, hanyuma noneho dusome ahandi hamwe mu butumwa bwiza, Isezerano Rishya, hanyuma twumve icyo Imana ivugana natwe muri iki gitondo. Umurongo umwe wa 14, aramusubiza ati: ubwanjye nzajyana nawe. Amen. Yohana 15, umurongo wa 7. Yohana 15, umurongo wa 7. Sabe gushumba Habyarimana udusomere. Muzehe w'ibanga, abanyebanda bari aho. Amen. Harya nabo bari hano? Wabasize. Abasize. Yaje gushyikira message ngo ayibajyane. Umuvugizi yamuvugiye neza. 15, umurongo wa 7. Dusome. Nimuguma muri jye, nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Amen. Nimugira gute? Nimuguma muri njye, amagambo yanjye. Uwo ni nde? Yesu Umwami wacu. Nimuguma muri jye. Abakiryohewe gusoma muretse Bibiliya muze gusoma mugeze mu rugo, sibyo? Mureke dusangire, sibyo? Twongeye gushimira Imana yongeye kuduha ibihe nk'ibiki. Ibihe ntabwo twabiheruka. Nibuka iyi gahunda iza yo kugenzura ibyo kwizera zacu zifashe, twari dufite ibiterane bikurikirana bya mupfiririzo byinshi byinshi, baza n'ahandi ariko byari ubwo ngubwo. Twari twarabiteguye rwose, hari n'igiterane kinini twari twarateguye ku rurembo, ariko nibuka ko nari maze iminsi mikeya mvuye n'ahantu bita Gatongo. Ni Gatongo, muzanahirize korali Safiro y'i Gatongo, muzanahirize n'abandi. Bene data bari mu matorero atandukanye hirya no hino batarimo kubasha guterana mu buryo bw'ubu, ariko dusanga ariko ubundi Kristo aba ari kumwe natwe ibihe byose ndetse n'ahantu hose. Amateraniro yo mu mutima yo ntabwo ntakwiye guhagarara. Yesu nashimwe cyane. Ariko tugiye ngo muzanahiriza abe gato, ariko kandi nabo turabakeneye hano, n'abandi bavagamo bo kwibanda n'ahandi bose bari kure, bigaragara ko haba ari kure. Narimo kuvugana n'umuyobozi hano w'abaririmbyi ko hakwiye kubaho uburyo bwo gukomeza guhuza.